Nzagusiba icya mbere, baby. Urumva uri igiki hano muri Mutuze, mutuze, mutuze. Umwami w'ishyamba yaje, hari ukuntu abikemura. Ariko se chéri, reka kwirirwa uvuga ibyo ngibyo. Ni gute bazanye uyu mukozi muri runo rugo agahinduka akaba chéri wawe? Uyu nguyu? Uwo nguyu, uyu mukobwa Ukuntu uvuga bimeze, oya, nk'isanzwe. ukuntu bimeze, umva nyine, mujye mureka kuzamura akarindi. Mbabarira umurekure rwose. Ubwo Nyine- turi kumufata hiki? Ah, ah, mureke ibyo bintu mbikemure, mureke mbikemure, nicyo mbereyeho. Urumva, uyu ni inshuti yanjye, nawe inshuti yanjye. Oh, baburetse gatoya, ngende. Inshuti yawe bwoko ki? Urumva? Nyine ako kanya ntabwo nahita nkemura ibibazo uko mubishaka, urumva? Ariko mureke none se ubu ngubu nimukomeze, ibibazo birakemuka. Urumva, njye gahunda mfite. Oya rwose, njye ibyo ngibyo uri kuvuga njye ntabwo bindebaho, ntibinafasheho na gato ibyo ngibyo. Ariko Njye se ntabwo koko na chéri, umva. mbabarira unyumvire, ngo ngende umukozi koko? Uwo mukozi nyine, none se ubu uritaguranwa, urihururije ngo hey. Mureke gutongana, mureke gutongana, mureke gutongana. Reka nze iki kibazo ngende nkige, muza n'amadosiye yo ku murenge. Nta kubyigaho, kanigendeye. Ibyo ngibyo ni ibyanyu kuko uzabinsobanurira. Oya rwose sha, arambabaye. Oya, iceceke, iceceke, iceceke. Yo, shefu wa karitsiye, meze ute? Ni puweri wakira. Ah, Ewe. man. Shana puweri, nanjye ngiye kureba ya nigga hano hirya nyine. Eh, ugiye kureba rakesi? Eh, niwe. Nari mugeze, mugeze. Yewe tutu. Eh, Lucky. Usema. Eh, nisi man, ko nduzi wabaye wakina wabaye. Zamani mubyibone. Eh, Shaka niyicarira. uza naho man, wowe utanga ibyicaro man, ukicara hasi kandi ari wowe basuye. Ariko raki, ndi kubona ababaye. Uzinda abakobwa bari bankoreye. Umva, wa mwana nakubwiraga, umva, yaje kunsura. Amaze kuza kunsura na wa muceri tuziranye barahageze wabo, noneho bateraniye hano, ibirahuri byacu bari babikuyemo. Ariko wowe raki, wowe narakubwiye. Ibyo bintu burimo, biriya bintu ntabwo byaguhira. Nababwiye se byitendeka ryameze nka tagisi twegerane, wagiye ukora ibintu bifite gahunda bakintu, ugatoranya icyana kimwe ukavuga ati ni iki ngiki. Aha, vuga makeya. Ariko Ubu nawe ngubu si uri shyashya. Vuga makeya. Ubu ngubu ndabizi ufite gahunda yo kuzajya kuvugisha bya byana by'ibivandimwe. Ahubwo mukagiye kujyayo man, yari yampamagaye kuri phone ngo nze kumugeraho, nze kugerayo nyine. Yari yambwiye ati wamuhomo wagiye gusenga, ugereho mu dupangu utuntu nyine nk'utwo. Shagenda ujyeyo nyine mwana, ariko nyine ngenda babaye tu. Eh, niba nanjye njyewe nyimera ruhande. Eh. Ntari bigerayo tu. Mugireyo sha, yagasha mufite igihe. Uragwa. Ndavuga hano. Wenyine kukubita. Akiza. Barakaguhaye? Njyewe naje nyine hano kuri bya byaha by'ibivandimwe. Ariko wakina wanaterese neza. Wakinuze baritonda, ariko nari narakize icyo mbona kigwamo fresh, wakinuze. Fresh, nese bari- Cyana nzagaruka. Bari heza. Bari hari. Barahari. Eh, barebe. Neste. Neste wanjye. Mbwira iki? Ugiye kumbwira iki? Eri, uyu mubebe arusha kureba. Wewe muraje kureba mana, ari kubona ari we. Duhure wakintu. Nese wabibonye gute ko nshaka ko noneho dupanga bya nyabyo, ukambwira gahunda ufite yawe? We waza tukabipangaho, tukabiganira. Nese nzaze ryari? Uri free, uri iwanyu, nta kibazo? Mba mfite umwanya ari muri weekend. Nese nta muri umuntu wawe ugera ku buryo hazaba ikibazo ra? N'umuntu wanjye se arahari, ariko ntabwo aba ahari. Ntabwo yaba ikibazo. Ntabwo byari ikibazo. Ariko nyine ubona nta kibazo. Twabipanga nyine, ikibazo ku buryo kitazamo. Ariko nyine ibyo kuri ndagukunda byatari kabisa. Sinzi niba kuva na kera, ariko urabizi, si ubizi? Ntabyo nzi da. Ntabyo nzi. Nabi nyine, we ugomba kubimenya gute se uvuga ngo ntabwo ubizi?